ndagusuje kandi ngo wakaze na none na kwetu TV kandi zere kumeze neza cyane aho uri hose hatandukanye nge nitwa Niko Ingabiye. Hanyuma nyuma yaho murabizi byagiye bivugwa ibyabaye murabizi hagati ya MLN abakobwa ari imbyimbo zo guhimbaza Imana n'ababyeyi babo bikaba birebire yewe tutibagenda ba Mike Karangwa Aimable n'ibindi byinshi cyane birebire byagiye biba. Nyuma rero y'ibyo byose byarangiye abakobwa basinya amasezerano na MLN yo gukorana. Murabizi ko mbere nyuma yuko batandukanye bagasesa amasezerano n'abakareka gukorana MLN akabitangaza nyuma baje kongera barasubirana ariko n'ubu amasezerano nayo yasinywe. Abanzikazi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Vestine na Dorcas kuri ubu bamaze gushyira umukono ku masezerano y'igihe kitatangajwe n'inzu ifasha abahanzi mu bya muzika MIE y'umunyamakuru muri Dahabi Irene. Aya masezerano yashyizweho umukono kuri wa mbere tariki ya kabiri Kanama 2021 bibera mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru aho umuryango w'abahanzi utuye. Muri Ndahabirene umujyanama wa Vestine na Dorcas yabwiye ikinyamakuru Inyarwanda ko aya masezerano yafashe umunsi wose kuko ngo byamusabye kujya i Musanze ari kumwe n'umunyamategeko we bafata umwanya wo kubanza kuganiriza umuryango w'abakobwa ibikubiye nyine mu masezerano n'inyungu zirimo. Irene yavuze ko ibikubiye mu masezerano impande zombi zagiranye batemerewe kubitangaza ariko kuri ubu ngubu ku ruhande rwose ku ruhande rwabo rw'ababyeyi rwa MLN ukaba bashyize umukono ku bintu bemeranye kandi bazashyira mu bikorwa. Aya masezerano yashyizweho umukono na nyina wa ba Dorcas witwa Mukunda Elizabeth nyuma yo guhabwa uburenganzira n'umugabo we. Ni umugabo utarakunze kugaragara wumva buri munsi avuga umugabo we banza n'amazina adahari. Ni umugabo we, ni umugabo ariko nyina Dorcas we arazwi. MLN yagize ati byansabye kubanza gusobanura umuryango ibijyanye n'amasezerano basinya kugira ngo basinye ibyo bazi aturumva nagombaga kujyana n'umunyamategeko ati niwagiye arasobanura hanyuma dusinya amasezerano ndataha. Ati ni amasezerano yatwaye umunsi wose umuryango usobanurirwa ingingo zikubiye mu masezerano n'umuryango n'umumaro zibafitiye. Akomeza agira ati mama wabo ni washyize umukono ku masezerano ndetse yari yabiherewe uburenganzira na se kuko ari mu kazi. MLN akomeza avuga ko nyuma yo gushyira umukono ku masezerano bagiye gukomeza gukora ibikorwa by'ubuhanzi nk'ibisanzwe. Avuga ko nta kwezi gushira badasohoye indirimbo nshya agatamwibutse ko indirimbo yabo iherutse kujya kuri YouTube by the way imaze kuza miliyoni y'abayirebye ku rubuga rwa YouTube rwa iri kwa MLN ndatekereza ntabwo iri kuri channel Vestine na Dorcas. Rero havukaga umwuka mubi hagati y'impande zombi iminsi ishize murabizi ko hano byari bihari harahiye channel yabaye channel bamwe bati abana birarangiye umuziki wabo MLN bakamushinja ibindi n'ibindi ni byinshi ndashaka gutinda cyakoze amasezerano yasinywe bagiye gukomeza gukorana ibintu bigiye kuryoha bagiye gukomeza gutanga umuziki mwiza ku babakunda. Yewe nawe ukundi Empire ya MLN twizera ko ubu nyine bibashimishije nyuma y'ibindi byose byavuzwe uyu munsi bikaba byakize basinye amasezerano kandi buri mpande yose ivuga ati ni inyungu imwe n'abandi bati dufite indi nyungu. Iyi ni Bicu TV kora subscribe niba utari gukora kugira ngo ubone byinshi bitandukanye dukomeza kunyura tukugezaho hafi ya buri munsi naho nge nitwa Niko Ingabiye.